Umugoroba mwiza nshuti mudukurikiye, tubahaye ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. None ku itariki ya 10 Ugushyingo 2023, ahenshi mu gihugu imvura yaguye ku masaha yo ku gicamunsi. Reka turebe uko ikirere cyitwaye ndetse turebe n'iteganyagihe ryo ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo rero turateganya yuko umuyaga tuzaba dufite azaba ari umuyaga uringaniye uri hagati ya metero 4 n'6 ku isegonda, ndetse uyu muyaga uzaba ufite icyerekezo cy'iburasirazuba ugana mu burengerazuba bw'igihugu. Ku masaha y'igitondo hateganijwe imvura, imvura ikaba iteganijwe mu turere twose tw'intara y'Amajyepfo. Imvura kandi iteganijwe mu turere twose tw'intara y'Iburengerazuba. Naho Nyabihu niyo izagaragaramo igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi ugereranyije n'ibindi ku masaha y'igitondo, hakaba hateganyijwe dogere Celsius 11. Turateganya yuko mu ntara y'Amajyaruguru naho imvura izagwa mbere ya saa sita. Iyi mvura rero ikaba iteganijwe mu bice byose by'iyi ntara, ni ukuvuga mu turere twose tw'intara y'Amajyaruguru, naho ibipimo by'ubushyuhe bizaba biri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na dogere Celsius 14. Mu ntara y'Iburasirazuba naho hateganijwe imvura ku masaha y'igitondo. Ibipimo by'ubushyuhe biteganijwe muri iyi ntara ahenshi bizaba biri kuri dogere Celsius 17, uretse mu karere ka Rwamagana ndetse n'aka Gatsibo hateganijwe dogere Celsius 16. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura ku masaha y'igitondo ndetse na dogere Celsius 18. Ni ukuvuga ko imvura y'ejo ku masaha y'igitondo izagwa hagati y'isaha ya saa 12 na saa sita z'amanywa. Naho ku gicamunsi, ni ukuvuga nyuma ya saa sita, turateganya imvura izumvikanamo inkuba mu turere twose tw'intara y'Amajyepfo, ndetse ahazashyuha kurusha ahandi muri iyi ntara hazagera kuri dogere Celsius 26. Imvura yumvikanamo inkuba iteganijwe kandi mu ntara y'Iburengerazuba, ndetse dogere Celsius 25 nicyo gipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kiri hejuru muri iyi ntara. Hateganijwe imvura mu ntara y'Amajyaruguru, nayo iyi mvura ikazumvikanamo inkuba, ahazaba hari igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru muri ntara y'Amajyaruguru ni dogere Celsius 24. Imvura yumvikanamo inkuba iteganijwe kandi ku masaha y'igicamunsi mu ntara y'Iburasirazuba. Iyi ntara ikazagira igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ugereranyije n'ahandi, aho Nyagatare iteganijwemo dogere Celsius 27. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura yumvikanamo inkuba na dogere Celsius 26. Dukomeze turebe iteganyagihe mu yindi minsi iri imbere. Turakomeza guteganya imvura mu Rwanda, cyane cyane ikazibanda mu bice by'intara y'Iburengerazuba ndetse n'intara y'Amajyepfo, bitewe n'uko dukomeje kugira isangano ry'umuyaga uturuka mu burengerazuba bwa Afurika ugahura n'umuyaga uturuka mu burasirazuba bwa Afurika. Ibi rero kandi bikongererwa imbaraga n'ubuhehere bw'umwuka uturuka mu nyanja y'Abahinde, aho igipimo cy'ubushyuhe cyazamutse ugereranyije n'ubushyuhe dusanzwe tubona. Dusoze tubabwira yuko ku munsi w'ejo izuba rizarasa saa 11:34 za mu gitondo, rikarenga saa 11:55 z'umugoroba. Murakoze, mugire wikendi nziza.